Ikaze kuri mwese mukurikiranye gahunda za Genesis TV. Tugeze mu mwanya wa G-Trick. Uyu munsi turi kumwe nande na Pasi, n'umuhanzi ariko n'ibindi byose yabikora abishoboye. Ikaze mu mwanya wa G-Trick. Murakoze cyane. Meze neza. Meze neza. Uriteguye? Niteguye cyane. Mfite ibibazo byawe bitandatu. Yego, nanjye ndabifite bitandatu. Ubwo turahitamo nshobora kubanza kukubaza cyangwa ukabaza ukambaza. Ni kimwe kimwe. Gusa turavuga ubanza. Turebe ubanza. Ladies first ariko. No, ariko n'abashyitsi barisanga ushobora kubanza nta kibazo. Tubanze se. Uzi ciseaux, papier, caillou, urayizi, igame. No, nayo nzi. Nyine ukubita rimwe kabiri gatatu iyo ugize gutya aba ari sizo gutya ni papier sibyo kayu ni gutya so sizo ici rupapuro kayu ikubita sizo nyine you know irayikubita so utsinda nyine ni utangira ariko turabara gatatu twagiye Twese nyine rimwe kabiri gatatu iyo dukoze bimwe biba byapfuye nyine uratangira ariko nukopere tugendere rimwe gatatu rimwe kabiri gatatu so ni otsi nyitsinde twagiye yego ikibazo cya mbere ni iki ukunda gukora mu mwanya wawe wo kuruhuka ukuruhuka numva umuziki birumvikana umuhanzi utamumvisha wawe cyangwa uwabandi uwanjye kubera mba narawukoze cyane n'ama practice numva uwabandi niyo mwanya mba mbonye wo kumva uwabandi so icyanjye cya mbere kiragira giti mu nshuti zawe ninde ubona ugira akavuyo mu nshuti zanjye ugira akavuyo ngira inshuti nyinshi nyine imwe ikibazo ushobora kumuvuga abantu batamuzi mvuga uzwi se uguzwi nta kibazo uzwi ugira akavuyo ni hope miss hope ubwo abakuzi we na hope bahise bamenya ko agira akavuyo hope agira akavuyo ugenje n'abandi bose bashobora kuba batura cyangwa babihishira ariko we ntabwo abihishira ikibazo cya kabiri cyanjye ese wateretana n'umufana wawe guteretana like boyfriend and girlfriend nkamutereta mugakundana muri make wenda ni ko gishatse kumenyesha njyewe ibijyanye n'urukundo nizera yuko feelings nagirira umuntu biterwa n'imico ye ntabwo ndeba physical appearance si umuntu wese twakundana akubwa n'umufana we mwakundana n'umufana wanjye twakundana ariko ntabizi ko ari umufana azi nzi ko ari umufana deja hari ikintu aba nkundira muri make ntabwo wateretana n'umufana wawe nyine biragoye ariko birashoboka mbizi biragoye kuko hari ama limite nagira kuko deja mba nzi yuko icya kabiri cyanjye kizagira ese ni iyihe kamere abantu bakunda wiziho abantu bakunda niziho no gusabana yego ukunda gusabana kuko hari igihe umuntu akubona bwa mbere akagira ngo uri wa muntu utavuga cyangwa utaganira n'abandi gusa iyo amaze kukumenya cyangwa iyo umaze nko guhurira ahantu mukaganira kenshi bakubwira ati ntabwo nari nzi ko byashoboka ukunda gusabana cyane ni ikihe kintu cya mbere kigukurura ku muhungu kintu fiziko cyangwa ukimubona ikintu kigukurura cyari cyo cyose ku muhungu ubwo ndavuga ahantu hose bwa mbere wenda reka mere ku iby'imbere umuntu atabasha kubona nkareba niba ari hard working umuntu ubasha yari hard working ari caring
azi kureba guplaninga nka gukora plan like whether business plan cyangwa ikintu cyose umuntu ukora wese ari umusore numva yuko umusore ahubwo umunebwe rwose mba numva nta kintu mwa nta kintu twavugana wese ku giti cyabaye expecting iki mba numva ikintu cyambere kuba ari hard working akora nanone kinkurura niyo yaba adasenga cyane ari that deep asenga ariko yizera Imana then physically nyibona umuntu bwa mbere nkonta kuri igihagararo cye yego cyane nibyo bya mbere ni cye kintu wakoze bikinira ugakomereka cyaba gisekeje cyangwa giteye isoni uyu munsi ko wabajije ibibazo wagira ngo uyu muntu turaziranye abiteguye basanga kuzi nigize nari umwana ucecetse nyiri muto ariko ubuse byaragabanyutse ubu ntabwo gicecetse nyine ntabwo byagabanutse ariko nyine nari ncecetse cyane ndi umuntu nyine ibintu byanjye mbikorera mu mutwe wanjye so nkaba nashobora gukora akantu abantu batanyitezeho nize kwiga ibintu narebye kuri televiziyo bya maji ugafata essence nako petrol ugahuha umuriro ukaza ari mwinshi narabikoraga bigakunda so rimwe rero mu rugo bazana grand frère azana essence nzi ko ari petrol kuko ntabwo namenyaga kubitandukanya smell yabyo ubundi petrol yicanye iragenda isanga umuyaga ariko essence yo ikurura ahantu hari indi essence fata essence rero nzi ko ari petrol ngiye gukora maji ndacana nkubise gutyo umuriro uraka uragenda ariko itugaruka kubera nari mfite essence so nahisura nyine nibyo bintu nakoze numva narengereye nyine ni nako gukubagana kwanjye narahiye ako nagize imana nari nkiri muto ya mama wanjye yanguriye ama cicatrice avant so nicyo kintu nakoze cyo gukubagana ugakomereka yakomereka kandi wari wanagikoze wikinira nari ndi kwikinira ariko bimviramo gukomereka isura yose hano gutya kibazo cyawe mu bintu nambaye byose wahitamo iki inkweto iki kindi wambaza inkweto nahitamo nta kindi njyewe umuntu yari abizi ahubwo nayisige hano ntabwo na size iyi size sinzi ko yagukwira nawe ubundi size kangahe nambara 42 cyangwa 44 napfa kugerageza ntashyiramo amatapi menshi n'amarase nkayambara ahubwo ubu tereka ari nka 45 ari nka 45 oya nyine ngiye nambara ni nefu cyangwa wited so urumva wowe ushobora kuwambara nka 6.5 cyangwa 7 cyane ubwo ni ukuzashaka izigukwira nshimiye ikibazo cya nyuma cyo cya gatandatu nihe mpano uzi wari wifitemo ariko yagupfiriye ubusa ntago no gukina umupira ntago nabigize ntago nabaye umuprofesiyoneli kandi nyiri mutoya nakiniye nko muri ape muri akademi y'abana ntago ari akademi yari bazitaga akade n'amakade navuga yuko nakinnye umupira hahandi mbona yuko bishoboka ariko ndabireka kuko wese ubona indi mpano ukayijyamo usaba udafite impano n'imwe nta muntu uba uri impano buriya ndetse ko ntayo mfite urabuze ko nta mpano n'imwe bize aya ntabwo byakunda wasanga uzi nko guteka nabyo ni impano ubwo ndayifite ntayimenye urumva yuko nta muntu imana yimye impano ahubwo uburyo tuzidevelope ntabwo uba waramenya ko uyifite ntabwo ushobora kumenya ko uyifite cyangwa ukaba utaneti kubera yuko ubona abandi bantu babizi ukavuga ati ntabwo ari impano ariko aba ari impano ari abantu
batazi guteka n'ikintu na kimwe ari abantu bateka ibiryo n'ibiryohe ariko nimba uteka ibiryo abantu bakabikunda nayo ni Imana. So cya gatandatu kiravuga giti ni ryari mu buzima wigize kugira inzozi mbi. Ntabwo byabura ariko niki ibyo mise nibuka ni kwa kundi wabaga uri ku ishuri karoti uri mu rugo wabyuka ugasanga uri ku ishuri ndumva ari ibyo wenda gusa ni inzozi mbizo ni nziza uri ku ishuri wabaga uri ku ishuri karoti uri mu rugo ni inzozi nziza kuko uba wishimye mu nzozi zawe. Okay imbi nsubwa ni yihera nigeze kurota nakoze accident ngira ngo kandi icyo kintu ninya mu buzima bwanjye bwose izo zo ni mbi zinateye ubwoba izina rya Yesu bitazaba. So ntabwo cyari kirangiye cyabwa wari usi iki ariko nisembe ngusubirijemo ibibazo byanjye na byose birarangiye ariko ufite icyo amatsiko wabaza nta kibazo cy'amatsiko hari ubaza icy'amatsiko mbere cyangwa akakibaza inyuma ubwo twebwe tugishyize mbere y'ibindi byose inyuma cy'amatsiko hari ari gushaka sibyo umugabo ufite amafaranga menshi ariko atagukunda nk'uko umukunda no gushaka umusore w'umukene amunda agukunda kandi ubona yuko ari umukozi ko wavuze ngo ukunda abakozi hakazamo no kwifuza kw'ababyeyi ko ushaka umukire so wahitamo iki iki kibazo nubata nabwo bwa mbere nyibajijwe ariko kuri njyewe ntago nakirukira ibintu ntabwo nakirukira wenda ube sincere n'ababyeyi barimo n'ababyeyi barimo ababyeyi kenshi bagira influence nini sibyo cyane no kurusha iyawe wenda kuko wenda ujya gupresenta akamubwira ati ni uyu akamubwira ati ngewe ntabwo mushaka ariko icyo gihe nanone shyira mu gace niyo umubyeyi wanjye atamushaka nanone nkirukira uyu nguyu nyuma ninjye urwo rugo ninjye uzarwubaka ntabwo ari ababyeyi banjye sibyo ngomba kurwubaka kuko mbyifuza rukazambera rwiza nase ninjya kuri ubu ukize ufite byose namukunda cyangwa watankunda ibyo afite nzabyishimiramo cyangwa ahubwo nzabibabariramo cyokora nyuma ahubwo ni naharibwa iwacu banyakira wenda habaye nka divorce kuko wenda nagiyeyo ari ku gahato kabo njye nabyifuza ariko ninjya kuri wa wundi w'umukene ariko akora mukunda ahigavuga inzitane zose ibibabaje byose tuzanyuramo nzamwihanganira nzihangana kuko mukunda nzagira patience kuko mukunda tubinyuremo kandi niba ari umukozi nta kidashoboka ibyo tuzabigeraho ariko wa wundi niba akize ntabwo atankunda niyo nakurikiye nawe ntiyanyihanganira nanjye sinamwihanganira byaba ari iby'iminsi ngaye kugira muri ibyo bintu n'ibibi by'umugisha iyo najya kuri wa wundi ukenye ukize namwihanganira ibyo byose twabicamo kandi nyuma nkazanakira nubwo ababyeyi bacu nyuma ahubwo tukabereka yuko ibyo batishimiraga ari byo tugezemo neza kurusha kuzagenda nahukanye cyangwa wabaye divorce nsubira ku babyeyi banjye. So ucuzinga happiness over amafaranga over money cyane kuko iyo happiness sometimes yazana that money ariko iyo money nayo yazana umujinya urenze cyangwa n'amarira hari umuntu uba mu bukire ariko still atabwishimiyemo ugahora urira rero nahitamo happiness nkaba patient nkabyishimiramo nyuma nkazabona happiness over happiness akandi k'amatsiko kakurikiye ibyo hari uba happy usetse cyangwa useka iyo uri happy ikibazo ngo uba happy usetse cyangwa useka iyo uri happy yego ko uretse iyo rojike mbanze nyumve neza mba happy iyo nsetse cyangwa seka iyo uri happy seka iyo ndi happy seka iyo ndi happy seka iyo uri happy yego so ntabwo uba happy usetse oya byose noneho ndabyemeye ariko dushyize muri nuza dore se ujya guseka kubera iki kuko wishimye
ariko nyine icyo kintu urabizi iyo ibibazo na muntu utabura ibibazo ariko ari abantu ubona aho urayishimye yisekeye nta mpamvu zo kwerekana ibibazo ufite n'uwo ntabwo ari ikibazo cyo gukora nta kibazo nanjye ubwo nicyo nayo nkubwira ntabwo ari impamvu zo kwerekana ngo ikibazo twese tuba dufite ibibazo ahubwo uburyo tubyitwaramo tubijera nibyo bidutandukanye n'abandi so impamvu nyikubajije biba byiza iyo useka buri gihe kuko iyo useka urishima so rero ni ikintu cyiza cyo kwitoza kuko deja ibyo ukominitse ubwonko nibyo bihora biza iyo ukominitse ibibazo bihoramo kuko hari umuntu wavuze ati ushobora gufata nk'iglasi y'amazi ukayifata ukumva iroroshye nyine ariko uko uyitindanye amasaha igigeraho ikaremera ugatangira gushekera so niyo mpamvu mubwira ati ujye ukomeza gusekana na byiza kandi abakobwa nyine iyo useka nyine bisa neza tu ku mukobwa yakoze cyane ok nanjye kubaza akabazo kamwe k'amatsiko uri umuhanzi yego kuva watangira kuririmba cyangwa guhanga ibihangano byawe sikabivuga ni izihe challenges ugenda uhura nazo cyangwa izo wahuye nazo ukumva urashaka kuva mu murongo icyo ni icya mbere noneho nyuma yo guhura n'izo challenges niwo wakuye iyo motivation yo kugira ngo ugume muri uwo murongo wo kuba umuhanzi nko kubyifuza challenge nagiye mpura nazo ni nyinshi ntabwo navuga ko ari imwe nyitangira nyine twari group kubaka ibintu mukageraho ukumva biri heavy mwahagarika so kuba ubuhanzi bwanjye n'inshuti yanjye tutahujwe n'ubuhanzi hakazamo akantu k'akadout ko kumva yuko umushuti wawe nyine mugiye gutandukanya kandi ikibatandukanyije ari ikintu mukora mukunda so ako kantu nyine kaje niko kantu kandemereye mu gihe ariko nyuma yaho nicaye mbona ntabwo byari ngombwa nyine ko buri muntu ajya mu byiso swat nshobora kuba mfite izindi goals na settings mu buzima bwanjye nshaka ku achieving ariko na mugenzi wanjye afite ize so hakazamo kumva yuko ibyo bintu bije kubangamira ubushuti bwanyu so akazi kakabangamira ubushuti so icyo kintu cyaranguye ariko kwicara mukaganira mukarezonana umuntu ukamurezonana akakurezona bigeraho bikarangira so icyo ni icya mbere byaje kurangira nyine twicaye tubona future nyine ni byiza yuko bigenda gutya muri iki gihe kuko buri muntu ntabwo aba agikora neza ibyo mushinzwe gukora so yaba ngendi ku ishuri iyo ari ahandi ugasanga turi bize ntabwo tukibonana nka mbere so akazi kakabangamira ubushuti icyo ni icya mbere ikindi kintu cyambangamiye numva yuko ngo nigize kuburana n'abashuti banjye baba islam baba mizima barambwira ati kuririmba ni haramu urumva kandi mbikunda urumva ndavuga nti ibyo bintu byanditse barambwira biri muri korani ni nka bayibo naho ni ubutumwa bwiza ntabwo ari ikintu cyo so ndavuga ni gute muvuga yuko kuririmba kandi ari ibintu no muri bibiliya handitse ko David yari umuntu uririmbira imana agahimbaza imana aririmba abizi ko zaburi harimo indirimbo so ndavuga ni ibi bintu se ni gute mubihuje n'imana kandi ari ibintu bihumuza nyine ariko arambye ati hari igihe hazamo ama bad spirit barabinsobanurira ibiki ni ikintu kirizwi cyakugusha kandi umuntu wizera imana cyane byarambangamiye bituma umutima nama wanjye
gukanguka cyane gusa ndabisengera birarangira numva yuko nta kibazo nkora mu muziki mu gihe nari kuyobora abantu mu bintu bibi cyangwa njyewe nari kujya mu bintu bitandukanye n'ibyo Imana ishaka so icyo ni icya mbere ikintu gituma nakwitinga ibintu nkora nekereza kabiri icyatumye mbitangira so nimba nangiye kuririmba nkabamazemo imyaka ine ndirimba so iyo myaka ine ndeba icyo nagezeho habari nko twe twari ibyo twatsindiye hari kuba arama nomination twagize kuba muri mu bahanzi 10 bakunzwe mu gihugu ibyo byose byagiye biba muri kariere yanjye harama award natsindiye hanze ibyo byose ndabitekereza nkatekereza nkavuga ati ibi bintu byose narabyubatse n'imbaraga zanjye so kubisenya mbanza nkabitekerezaho impamvu yatuma mbisenya yindi so bishobora kuba abantu batabona vision yawe ariko vision yawe ni wowe wireba wenyine so niyo mpamvu nashobora kuva mu kintu kuko ikindi utangiye harundi ugisanzemo kandi ari imyaka bamazemo bizagutwara nawe iyo myaka yindi kugira ngo ugere ahantu ageze so biba byiza rero ikintu cyose utangiye so tukirekera ako kanya cyangwa ugikomeze so kuko buriya twese iyo dufite business ziba zarafailinze iyo zitarajya mu bikorwa so rero business umenya nimba yafailinze cyangwa yabaye succeed iyo ageze muri icyo gikorwa so niyo mpamvu najya nkunda gucika intege Nziza cyane ko haje kandi nakoze okay wakoze kwemera ubutumire bwacu kaza kuri Genesis TV dicu kari meze gute ntabwo byari bikomeye ntabwo byari bikomeye cyane ariko zaba nabashije kubona yuko nyine abantu bashobora kubaza ikintu kandi gihuye n'ibyo wanyuzemo mu buzima so byari byiza cyane mwakoze Mwakoze namwe. Okay, mwakoze gutya na G-Trick yacu uyu munsi twari turi kumwe na Passe umuhanzi nanjye Denise umutesi wabibagezagaho Genesis TV gahunda zose zayo zikomeze kubanogera.